ihumure ry'Imana ribageraho. umukora ahamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe. Tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Ntacyo bitwaye nawe wabumbura akanwa kawe ushimira Imana umugoroba mwiza duhaye. Haleluya, ubukwe budasanzwe duhawe kugira ngo twongere duhimbaze izina rikomeye ry'Imana. Duhamye kandi turirimba urukundo rutangaje rw'Imana. Bakongera mukazamura amajwi, nta rukundo ruruta ko Yesu yadukunze. Kandi nta rukundo ruruta ko akandi gakiza twabona uretse akabonerwa muri Yesu. Nta rukundo wasubiramo turambuye ibiganza. Nta rukundo tekereze ku rukundo rw'Umwami. Umwanditsi wa Yohana yavuze ngo nirwo rwatubyaye duhinduka abana b'Imana. Nta rukundo ruruta ko wafatanya twese hamwe n'abaririmbyi n'abacuranzi bihamye. Nta rukundo ruruta ko
aseruka asa niko natwe tuzamureba uko ari maze duhinduke duse nawe. Haleluya. Udafite igisubizo Imana ifite uko yabigenza. Iyo yabitegetse muri biganza tuvuga ngo nta kikunanira mwami. Twese n'abaririmbyi n'abacuranzi kandi nta kikunanira, nta kikunanira, nta kikunanira mwami, nta kikunanira. Iyo icyo nzi nuko iyo utegetse, haleluya.
maze wemera kubabazwa ku bwawe ku bwanjye wahindutse icyaha kandi utarigeze ukimenya urangiza uravuga uti urabwira uti mwana wanjye baho dore kuko twabayeho izina ryacu rirahinduka ntabwo badufite
ry'Imana ribageraho. Ashimira iryo humure, Mana yo kwizerwa we, Mana yo kwiringirwa, uhimbazwe kuko ari wowe humure ry'imitima yuzuye ubwoba, imitima yuzuye kwiheba. Ni wowe ujya uyiganiriza kandi ukayihumuriza, igatuza ikagira amahoro. Fatanye twese kandi wongeye utanze, wongeye ntacyo bitwaye turambuye ibiganza tugasubiramo kandi wongeye utanze ihumure. Wongeye utanze ihumure tugushime. Ese hari abo Imana yaciriye akanzu? Haleluya. Yongeye guca akanzu. Wongeye guca akanzu. Yo himbazwa mwana w'Imana w'Imana. Hari abo Imana yateye nk'ibiti, udutera nk'ibiti ku migezi. Hari ababonye ihumura ry'Imana. Wongeye utazi ihumure. Haleluya, haleluya. Ndumva amahoro. Imana
turambura ibiganza bwoko bw'Imana, twavugiriza Imana impundu n'akaruru abantu Imana yagiriye neza. Haleluya, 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 haleluya. Mureke tubanze dutere haleluya zikeya. Iyo umuntu yibutse iby'Imana igenda ikora kandi byose by'inyongera yiyongera ku bugingo yaduhaye. Haleluya. Frank yatubwiye mu gitondo ngo abantu batagira imitima ibacira urubanza muri bo, udafite umutima umucira urubanza ngo azatinyuka kwegera umwami. Haleluya. Ubu ngubu ndareba ahangaha twese turabizera b'Imana kandi badafite imitima ibacira urubanza. Tuzatwikanga uwo tubwira ngo ese ejo nuramuka upfuye urupfu rw'impanuka utabashije kubona umwanya ngo wegere abantu ngo witunganye, siko tuza tubivuga benshi. Oya, dufite gutungana twakomoye muri Kristo. Niyo mpamvu tuza dutinyuka kuza tukegera abo bantu. Rero bafite gutinyuka badafite imitima ibacira urubanza, munyemerere dutere haleluya. Kongere kandi turamburira Yesu ibiganza. Kandi ndumva umutuzo, ahari amahoro tuve, nta bwoba dufite, nta bwoba mfite. Namwe mushireho ibindi byanyu ndakibaza. Imbaraga numva kunesha ibihe ukomere Yesu amashyi menshi.